Mwene Data, tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu ishuri rya none nyemera twigane ubudu nkundire ntangire nkubwira nti yamubyaye amukunze cyangwa atamukunze, ariko yaramubyaye. Uzi urugendo bifata ngo akure maze arakura, amufasha abishaka cyangwa atabishaka, aramurera by'ibanze bimurimo cyangwa bitamurimo, ariko yaramureze. Akami ka muntu ni umutima we, yaramukunze cyangwa ntiyaramukunze, yibyaye ikiboze irakirigata. Ukuri k'ukuri ni ukuri, ihame ry'ihame ni ihame. Yibyariye umwanzi nawe amugira umwanzi, umuturanyi wa rwango ni rwango. Nyemera twigane, unkundire tugendane. Maze igihe nkanuye nawe nkunda urufungura amaso, nabonye aho umubyeyi umwanzi we wa mbere ari umwana we yibyariye, wowe ntabyo urabona. Maze igihe nkanuye nawe nkunda urufungura amaso, nabonye aho umwana umwanzi we wa mbere ari umubyeyi we wamwibyariye, ese wowe ntabyo urabona. Nabonye umwana wishe umubyeyi we, wowe ntawe uzi. Nabonye umubyeyi wishe umwana we, wowe ntabyo wabonye. Nabonye umubyeyi utifuza iterambere ry'umwana we. Maze igihe nkanuye nawe nkunda urufungura amaso, yibyariye umwanzi nawe amugira umwanzi. Nabonye umubyeyi ari umugaragu w'umwana we. Nabonye umubyeyi ufasha abari kure y'umuryango we, ariko adashobora gufasha uwo yibyariye. Nabonye umwana wakize akibagirwa iwabo. Nabonye umubyeyi wareze umwana we w'inyamaswa, maze umwana we w'inyamaswa mwene Samusoni avukana isunzu. Yumvise atontoma nawe aratontoma, yumvise amoka nawe aramoka. Yamubereye urugero, ariko ntiyari ko ari nyina akazihamagarira. Yibyariye umwanzi nawe amugira umwanzi, umuturanyi wa rwango ni rwango. Uburere buruta ubuvuke, aho kubyara utazabasha guha uburere bukwiye, byaruta ukabyihorera. Ntuzahitemo kubyara uzoreka isi nawe atagusize. Ariko bamwe mu bantu bumva kurera bakabyumva nabi. Wa mubyeyi we, umwana kumurera si ukurya, kwambara no kuryama gusa, ibi ni ibifasha umubiri, ahubwo uburere nyabwo ni bumwe bugera ku bwonko, ni bumwe bugera ku mutima, isabune ya roho. Ibirenze ibi byose ariko, nagize agahinda ubwo nabonaga umubyeyi akoresha umwana w'imirimo ivunanye, inyiturano ikaba kumuhahamura. Ntiyumvaga yamufasha kwiga kandi yari afite ubushobozi, ntiyamwambikaga, yewe guhaha byabaga rimwe na rimwe nta cyabuze. Umwana ntiyari yemerewe gukina n'abandi bana, umwana yari yemerewe kuruhuka, umwana yari umukozi, ntacyo atakoze mu muryango we. Nubwo yabaga ari kumwe n'abari abakozi iwabo, ariko hashimwaga bo. W'igihe yavugwaga ni igihe habaga habaye amakosa yabaga yakoranye n'abandi, ariko niwe biryozwaga, kabone niyo yabaga nta ruhare yabigizemo. Ariko byagira mu gushima umwana byabaga bimeze nk'aho adahari, iteka ni ugutotezwa. Cyakora bya nyirarureshwa umubyeyi akamubwira ko ariwe wikorera, nibyo yarikoreraga kuko byari iby'iwabo. Ariko si ibyo ukora imyaka 5, 10 bihindura ubuzima bw'abandi, wowe utanashimwa, waba uri muntu ki? Ufite mutima ki wo kuguma mu gisa nk'uburetwa? Si ukwiga guhiga ngo uhige, ahubwo nawe uri impigi. Yibyariye umwanzi nawe amugira umwanzi, umuturanyi wa rwango ni rwango. Maze igihe nkane nawe ufungura amaso, ibi nkubwira si inkuru mbarirano. Ubundi nta mwana wanga umubyeyi we, nta mwana ubanira nabi umubyeyi we, ahubwo umubyeyi atuma umwana amwanga. Umubyeyi niwe ubanira nabi umwana. Amagambo akomeye, ukuri kugoye kukumva, ariko uko yatojwe niko agenda, kandi umutoza we ni wowe. N'ingwe ubwayo mu bugwe bwayo butinywa, ngo ntiyari izi gufata ku gakanu. Icyubahiro ni icyawe mubyeyi, ariko se uragikwiye. Ni itegeko ko wubahwa nta gushidikanya, ariko ujye uzirikana ko uwo mwana ari indagizo wahawe, nyirayo uzamubwira iki? Yibyariye umwanzi nawe amugira umwanzi, umuturanyi wa rwango ni rwango. N'izibika zari amagi, nawe umubyeyi wigeze kuba umwana. Umwana ni umutware, utazi umukungu yima umwana. Kwiga umwana ntiyize, uwize nawe yize bigoranye kubw'Imana gusa. Ubuzima bwe bwuzuye ihohoterwa yakorewe n'umubyeyi we, ibanga ry'umuryango. Imana ikaba igitangaza kuko imuhishira, ntiwapfa kumubona yarenzwe n'ibibazo. Nta gutekereza kabiri, amakosa ya cyane yarayakubitiwe, bitari ibyo guhana bya kibyeyi. Umunsi ku wundi hagiye haza umwijima hagati y'umubyeyi n'umwana, kugeza aho umwana yumva ko agomba kwimuka umubyeyi we. Mwibutse ko ntacyo atakoraga mu iterambere ry'urugo, ariko iryo terambere rikaguma ku mubyeyi umwe gusa, ndetse akanafasha abandi ba kure y'umuryango we. Ni byiza rwose, ariko wowe uri kutwumva aka kanya, uzazirikana wo mu rugo rwawe mbere na mbere, ubundi nyuma wagura imbibi ujye ku bandi. Ibaza umubyeyi utakwambika atari uko yabibuze. Ibaza umubyeyi utakwishyurira umwana w'ishuri atari uko yabuze ubushobozi. Ibaza umubyeyi na duke yahaye umwana we yibyariye akagenda abibwira abo bitareba, nta n'icyo bapfana. Ibaza umubyeyi ufata iya mbere akaba ari we wisebereza umwana we umunsi ku wundi, umwaka ugashira, undi ugataha, avuga ububi bw'umwana we. Nyamara ngo uwavuga y'inzuki, ubuki abavumvu babwigumanira mu mizinga yabo, cyangwa inzuki zikaba nk'amasazi. Yibyariye umwanzi, nawe amugira umwanzi. Umuturanyi wa rwango ni rwango. Ikizakubwira umubyeyi gito, usanga ageranya umwana we n'abandi, nabwo bitari byiza. Aturiye igicucu, injiji, ntacyo uzimarira. Kanaka we yibyariye umwana uzi ubwenge, abo kwa kanaka bo bazi ubwenge. Urasuzugura umwana wawe wamugize idebe. Uko ukomeza ibyo, uzategereze idebe uzaribona. Ariko disi uko utamenya uwo mwana witwa igicucu mu kuri kwa nyako, hari igihe nta n'aho aba ahuriye n'abo ngabo mugereranya nabo. Ariko mu buryo bworoshye, umubyeyi usuzugura umwana we akamubona nk'igicucu kuko aribyo yifuza kubona, akamubonamo idebe kuko ariryo yifuza kubona, umwana agenda nka se, kandi uwacuze idebe nawe yaryitirirwa akaba idebe. Ntimukiyaturireho ibibi. Abana ni abantu beza, agatukwa, akangwa, ntashyigikirwe mu rugendo rwe, ariko umunsi umwe Imana yafungura inzira, uwari igicucu cy'igitutsi akaba igicucu bikingamo, uwari injiji akajijura abandi, akobo yaciriwe kagahindurwamo kuramburirwa ibishura ngo atambuka adatonekara, bakamuha amata bakamwongeza, intamenya bakamusingiza. Umwana niyanga umubyeyi nabikubwiye, maze akamubabarira ibibi yamukoreye kandi atanamusabye n'imbabazi. Umuntu wakoze ikosa ni uwigishije umwana ko umubyeyi yubahwa, ariko ntamwigishe ko umwana we yubahwa. Aho akoresha inyurabwenge, yibyariye umwanzi, nawe amugira umwanzi. Umuturanyi wa rwango ni rwango. Nagize ubwoba ubwo nabonaga umubyeyi ashinze umwana w'icyaha atatinyuka. Nagize ubwoba ubwo nabonaga umubyeyi n'umwana baburana mu nkiko. Nagize ubwoba ubwo numvaga umubyeyi abwira umwana we ko se w'umwana amenywa na nyina. Nagize ubwoba ubwo nabonaga umubyeyi yima umwana w'ikibanza ariko ashaka kugiha utari uwe. Nagize ubwoba ubwo numvaga umubyeyi atanga itegeko ryo kutagaburira abana be mu rugo rwe, iwabo w'abana, ariko abatari abana be bo bakaba aribo bemererwa kurya. Nagize ubwoba ubwo nabonaga umubyeyi uhora atega iminsi umwana we. Nagize ubwoba bwinshi ubwo numvaga umubyeyi uhora ategereje inkuru mbi ku mwana we. Ese wowe wumva nta bwoba biteye ku mubyeyi mu kanwa ke yivugira ko nta mwana we yaha akazi ngo amuhembe, ahubwo yakoresha abandi akayabaha? Uru ni rwo rukundo twumva rwa kibyeyi. Inkuru mamo si amabwire. Nagize ubwoba ubwo nabonaga umubyeyi wicishije ifuni umwana we. Nagize ubwoba ubwo namenyaga inkuru y'umwana nzi yicishije umubyeyi w'ishoka. Byose bapfa biri aho mu rugo rwabo, biri mu muryango wabo. Rimwe na rimwe njya nibwira ko ahari byaba byiza hatabayeho umwana ntihanabeho n'umubyeyi, ariko nkagarurwa n'uko hari abatameze nk'abo ngabo twavuze. Yibyariye umwanzi, nawe amugira umwanzi. Umuturanyi wa rwango ni rwango. Ese bigenda bite ngo umubyeyi ubwe akineshe umuryango, yisahura ubwe, maze akabona ko abo kubyegekaho ari abo babana, harimo n'abana be? Urukwavu ubundi rukuze ngo rwonka abana. Ntumbaze umubyeyi gito niba nawe ibi yabyumva cyangwa niba azumvishwa n'Ikinyarwanda kitari cyo bavuga ko urukwavu rukuze barurya. Nari umugabo nihabwa intebe, naho umushumba ushaka gukama izo ataragiye sinzi icyo yakama. Kubeshya kwa bamwe no kubeshyera abana, maze bati: "Abana b'ubu ntibashobotse." Bashoboka batemwe ba mwarimu babo mubarenze mu kudashoboka? Harya ngo ni abubu mwese nimugihari. Yibyariye umwanzi, nawe amugira umwanzi. Umuturanyi wa Rwango ni Rwango. Umunsi uzatekereza ko uburezi buhenze, uzategereza, uzabona uburyo igiciro cy'ubujiji aricyo gihenze. Reka dushyireho akitso, tuzasubukura inyuma y'akitso ku munsi w'ejo. Muri tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, twabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora.